Ese nk'uyu nguyu afite 201. Ah, po. None se dukora imyitozo. Ntitubwiye. Ahantu hagara abantu babiri. Habahagaze bimwe nzima. Wae nyinshi. Inzovu we. Hi guys. Sajye mureka kuba sterege. None se wako wibaye. Ureko sterege. Bamaze ngo muraho neza. Ushize akado. Baza ngo muraho neza. Umeze mute. Amakuru yanyu. Baza ngo bode. Gamba abwira umuntu wabwo aza gutya. Ngo mbaza ngo akabona ibyo biri biri seri. Mbaza ngo bode. Eh, umeze mute. Munsi mwiza. Ibihe byiza icyumweru cyiza cy'umugisha kuri mwese mwe mukurikiye abantu ndabashimiye mwese turabakunda 158 n'ijana na dabani turabashimiye noneho bicyuzura mwese mbona mu komenteri bicyuzura ndavugana uyu muntu abaregeye nkaho ko ndege yes ibusirera ngo ye Yes. Tabiraze mabarana rero ibintu ntazana bitoragura. Ako nge ni jo nihure n'umuco twinde. Ndagira mbamenyesha ko shema tekanta burakoze. Afite umucongo. Ndagira ko dite muri kiganiro ka tutarashira. Afite umuco. Nyagasa. Afite umucongo banze banamusesereje. Eh. Babusesereje nyine buriya nyuma y'iminsi 3 hano urajya kubona utundi turi kumera. Hakredit ese buno wakogeje wakogoshe yitwa ko nabonye yaragiye kukubara hejuru karitse yitwa satire sinabyo yabo ye muko mubibona ibi ni ibisumizi oya niko mubibona twambaye sheruru ibisanzwe kwa mbere ambala uberwe Sheruru ambara uberwe afite amakanzu meza amapantaro meza amashati meza udupira twiza utu oya njyewe imyenda ya siporo narayirebye ndashaka afite imyenda ya siporo myiza afite n'amasokoreti murakoze n'amapinjama n'amapinjama ibintu byose twarabaziye murambara uberwe aho murabwo ducekere eh ikindi nibandebe we sinabwiye cheka niyambarira nguma se ko rero nawe uba wiratisha uburanga ako nzamubona muba ni nariko ari ninye reba sheruru yakubetanya na cheka kavuka bakahoya n'umunyotsi kandi nyine naguze nkweto ziciriritse ku buryo ubona ko ari ukwiyeranja ntabwo ari ukwiyeranja umuntu abyambara yabitekereje adashaka kuzamuka kuhambira abantu bose barazamuka nawe tuzamuka muri ceka ni ukuri biri seri aho uzamukana ceka zamukana ceka zamukana umuntu wambwiye ngo itangaza ceka yabizamuye yabazamuye bigazeruka kurya inyama ryari nijoro Ese bavuga nijoro cyangwa ninjoro? Nijoro. Tujya. Ndose nibyo. Nijoro. Ninjoro. Ni umuntu uvuze. Mwandika muri comment umuntu uvuze. Comment turazireba. Ataravuga. Serene dukora introduction. Ijwi rye riri mu bahita bamimenya. Oya barashyiramo ibyo atarimo. Ano. Eh, okay, sawa. Shema ushyame ijwi ry'uyu muntu atavu. Nanjye kumuvuga. Introduction atavu. Ninjoro kuki batandika ninjoro bakandika nijoro ni nijoro n'ubundi ntabwo ari ninjoro nubwo rero kubivuga ntabwo bivuga nijoro tuvuze nijoro hoya nuko yaravuze ngo bavuga ninjoro nene ngo byose biremewe ko bavuga iyo n ikajyamo ni nijoro hari n'abantu bavuga ngo ni ninjoro Ninjoro. Bara bivuga kava mu mutara. Eh, kunukwe mu bana ba mu mutara. Yes, ambarwe rero ni 083
Twice. Online kandi ikiza cya wa umuntu nabo ari kugura ikibanza ngo nyine ngo bo nyine ngo oya bajagate mu isoko rya shop yawe wapi wowe baguha ikibanza warangiza bakagwa n'ubushobozi n'uburenganzira bwo kumenya ibijya muri ibisohoka n'ibyinjira ukabikurikirana igihumbi kujana wo naho baho bahuriye na nta gushora bwo kugura nk'ibintu by'ibihumbi 200 aho gukorera discount urugero urumva kuri wa umuntu ni nko kuvuga ngo ni nko kubaka inzu ya shike nko kuvuga ngo shike bari gutanga imiryango yego wowe uje uburyo waguze uwo wakodesheje uwo muryango sibyo uba wemerewe kufunga igihe ushakiye kufungura igihe ushakiye kumanika hejuru cyangwa hasi kwamamaza cyangwa icyo ari cyo cyose icyiza cyawo ni uko uwo muryango batawugurisha kuri wa umuntu kandi biri online kandi ntibikuraho ko uvaho uriya uri gukorera ngo ugaruke ujye muri wa umuntu gusa uguma aho wakoreraga kandi no kuri wa umuntu ukaba uri gucuruza bakukora publicity y'ubuntu si byo kuko bafite cya kinuza cya wambonye ariko ntabwo ari ubuntu kiriya iyo ushaka biterwa n'amasaha nako nyine ariko ba uyu uri umuntu uza wabo muradiringa ku buryo bagwana discount bagwa discount yo kwamamaza yego reba nka kwa kundi kuri Instagram uslidinga hakahita hazamo ibintu byo kwamamaza hakazamo ngo shop runaka nabyo muri wa umuntu barabikora mu kadiskita niba ushaka amasaha runaka icyumweru se umwaka se ukwezi se biba byiza ubabwe ngo ni jotunize noneho hari icyo usabwa ugomba gushyiraho nimero yawe bahamagara nyine iyo washatse uranze kwiyandikisha nyine donc ugafata icyo kibanza ubundi uba ushyiraho nimero yawe ya nyayo ibaho buri munsi y'akazi cyangwa ukoresha buri abakiriya bakubonaho sibyo ikindi intoza WhatsApp yawe Instagram yawe ahantu hose nyine platform zawe zose bakubona n'umuryango ukoreramo mu delivery se icyo waguze ikugira delivery rega idiringa n'umucuruzi kugiti nimba ngiye kuri wa umuntu nkahita mbona shop yitwa Delix donc alimentation yitwa Delix na wa umuntu abantu ba wa umuntu nta hantu bahurira na Delix icyo bakora nuko baguha iyo platform yitwa wa umuntu wowe nyine baraguhereza ku buntu akira none se nyirishike araza akakubwira ngo uri gucuruza ute ahubwo bo ikintu kiza kibaho kugira ngo hatabaho abasikamu ushobora kwishyura na platform nyine ukishyura amafaranga yawe kuri platform no iyo wishyuye kuri platform umucuruzi na wa umuntu nibo baba bafite uko badiringa ariko wowe mucuruzi wowe uguze ntabwo uba wizeye ko uhereje abantu bawe abasikago kuko amafaranga yawe barayafata ikintu kikakugeraho cyakugeraho utagishe mukagisubiza bakaguha amafaranga yawe ntabwo bakubwira ngo cyavuye mu iduka kibyarangiye oya nicyo cyiza cyo gukoresha platform noneho nta mwanya dufite tugomba guhahira abo mu ntara yego nabyo barabidera nabo bo mu ntara nabo bagura iyo ntuza bafata ikibanza muri wa umuntu cyane none se ntubizi ko wenda tuvuge Gisenyi ntubizi ko ibintu bya magazi byaho bihenda none se ufite shop ukajya uhaha bakagukorera bakabikujyanira kuri ntuza hari igihombo kirimo nyine ukajya kuri platform ya wa umuntu ukareba amashop ariho sibyo ukavuga ngo ngiye kubyara ndashaka imyenda ya mangazi ukareba iyo ushaka bashyizeho bafotoye neza bakayikoherereza nyine ibintu biba biriho bya hatari uba ufite aho wishyuriye n'ibiki byose iyo bikugezeho ugasanga bya bintu washimye ntabwo ubikunze n'amaso urongera ukabibaha bakagushakira ibyo washimye sibyo hari YouTube channel yabo wandikeho wa umuntu ukore subscribe
bakurikirane urebuko uranabandikira muri commentaire bakagufasha niyo byakunaniye na nyuma ko zawo zose zirimo na Instagram n'ibice byose. Yes, tutivuga mu ntara rero twakiriye Papa Abi inyuma ya kamera. Yambutse ava hariko ava mu bugese we yambuka amazi inkoroga nawe bavuye gatagara manze mumbwire niba narabakiye neza cyane mumereze na quotation numa ibizi bira twatashye twabireho Mese nge buri munsi kiraho kuri TikTok nagiye kubye. Oya. Kuko arabe promises itorenya nubwa ntibyemera. Uraribeshye turapostinga na kintu cyacu tudaposte uraribeshye. Okay, ngiye kuzajya nkiraho nagiye kubyina n'uyu munsi ndajyayo. Akoshe masaje kudufata video nagiye mu ngamba banakabona ukuntu nsigaye nkarishye. Ukarishye mingize muziko tubyinana cekeka ntago ndabyinana nawe kuva nawe none se dukoreye imyitozo ntitubwiye do ahantu hagara abantu babiri habahangaze bingazima wenyinshi inzovu we yabaze dore umwe umukenyezwa bwo butugera mingazima nisuyume Niko bidise. Aho ngo nzagutiza ikijipo cyanyu tazaga bambara ubusa. Nago ndabara gusa we. Umva rada aho ngegenda ngegenda abantu tugirana ni batatoya. Nabajye inyuma nkabona ndeke ibyo bisore y'abantu. Na wajya ngo ndi kumusebya we. Aha najya abantu babiri. Minga nzima hajya gusore. Eh. Nari hebye navuye mvuga nago nzajya gusoza ingamba. Ntibiba. Nari nibonye mureka bona iki nicyo kijegera abandi bose turi prop ababyaye bameze bane nanjye ndawe ndadumbara none papa babu akume na mama ejo yotsi nkoko yagiye ahantu angurira chicken mayo ariko nawe hari ahantu utageze disi kandi nashaka kuhagera tuzagaruka none nge nzagaruka umwana arya anywa okay bya mugere ibyo bimarira Ngo turakwakiriye papa Abi. Murakoze cyane. Uyu munsi niwe munyamakuru ugiye kutubaza turabatumirwa kuri Jatins. Ariko ndashimira ba Jatins bagiye bafasha abantu barigabanyijemo amafamiye arindwi. Bigabanyijemo amafamiye arindwi bagenda bahura bagafashanya hagati muri bo hari umuntu ejo bundi baguriye telefone ushaka utari ufite telefone ngo ajye online ambenye aho bibera bakora ibikorwa by'urukundo ariko ako kandi ni keza ningira ngo uzi kuvuga ngo ninde muntu uvuze ngo Pascaline yapfushije umubyeyi ubwo twahita ngira nkugire se kuri Jo Twins ngira nkugire ningira nkugire kabisa aba ari keza Love is our name.
turabakunda turaba mwese n'abataba muri groupe mwese duterwa shema shema na ako se nari nyamanda zinganze muri figo zirimo ngushyuhereza ndabwira tandina ansiga bikoze duterwa shema namwe turabakunda kandi n'ukuri ibikorwa byiza mukora natwe tubimerera mwigisha bahiye ikibazo cyanjye rero ibibazo biroroshye ushaka kubabaza mu nyuma yo kugira 188 by'abasapo murateganya iki kugira ngo mwongere umuvuduko kugira ngo tugere ku 100,000 mu gihe cya cyihuse njyewe nizerera mu gukora nange niko njye ku bwanjye numva twakora tukajya tushyiraho ibiganiro bibiri ku munsi mugitondo na nimugoroba kubera ko hari abantu babireba mu gitondo nimugoroba bakaba ari boy amasaha ya saa moya saa mbiri mbere y'uko umuntu aryama akaba ari boy tukabibona ko muri comment bari kwandika ngo abantu bishwe n'irungu bampe like gusa abo bantu bashyizeho ikindi kiganiro ukabona ko kimwe bagisoje bakeneye ikindi tumaze kugira abantu benshi bacu kandi badukunda dukurikira ibyo batubwira baranabikora ibiganiro bibiri yego nange ndabishyigikira ikindi nge nifuzaga ko uyu kwezi kutararangira uku kwamuna ni kutararangira twagira telefone y'akazi voya Imeri y'akazi yo narayikreyitinze mbere. Imeri y'akazi irahari, telefone y'akazi na nimero yayo iri kuri WhatsApp. Hanyuma ku buryo tubona ibitekerezo by'abantu tukavugana n'abajotinzi. Hanyuma kandi impamvu yihuta iyo nimero ni kubera yuko tugiye no gufungura ishuri ryo kwigisha abana muri Ivacos. Kwigisha abana? Kubyina. Tukagira Jotunzi dancers. Ni traditional dance. Hanyuma ikindi TikTok n'utureels bira byihutisha amakuru n'utakuzi nyine ari gusclollinga bisanzwe harijya aba interested na kumva ibintu abantu bari guseka bari kuri bambaye kuteri bari gukina Jean donc buri cyaka abantu 100,000 no kugira ngo dugakora Jotunz ya TikTok ya TikTok hanyuma tukajya dushyiraho akantu k'aka video kaba kari interested mu kiganiro kimwe se ibyo byose komsa nta office se yo ntabwo mwitekereza nyuma ariko y'100,000 nyuma y'100,000 turashaka kujya reka tubanze kwanza dushake ibyo 100,000 bimara kuzura dukore na office kuko na telefoni zaba yabonetse na WhatsApp maybe iyo office izaba irimo na studio ku buryo in case dufite umutumirwa ariho azaza dusanga pana kuba ari budusange ahantu yes ibyo nibyo none se nk'ubu njyewe mbonye abasabu banyu ntekereza ko 90% cyangwa hejuru ashobora kuba ari igitsina gore sibyo hanyuma iyo urebye ujya ushaka kumenya abantu bawe icyo bakeneye ugomba kubanza ukamenya na agenda ya kugira ngo umenye icyo uri bubahereze kandi nzi neza ko mu bantu bakunda short movies n'igitsina gore kirimo ibyo ntabwo mwigeze mubitekereza twarabitekereje kureba gutyo twarabitekereje rata nabyo sashaka gukora ko avuga n'umureba ni ikibazo ko bingana na gowe wese ko navuga ngo ndebe twarabitekereje kubishyira mu ngiro nibyo tugomba duhora tuvuga ariko kubishyira mu ngiro twari twaranabibwiye ko muri iyi sama tuzabibaha ariko turacyabyegeranya neza kujya dutange ibintu by'umunsi byiza nyine buri muntu wese yakunda apana gutanga utuntu twabigura intege ku buryo bayikunda ku munsi wa mbere twabisohora ku munsi wa kabiri ukabona havuye nk'10,000 by'abantu bagomba kuyireba oya turashaka ko nyine aba ari short movie iri interested igira icyo yigisha kandi ifite karite nziza ke umva wowe wakina nyiyerore uramutse ba si
Yo busaze se. Gusa igomba kuba irimo amarangamutima yaba mabi yaba ndi umunyamahane cyangwa yaba ndengana igaragaza mba numva yakora nka yagira nka character ari umuntu uhorana vibe what if donc yari kurengana abayo mu buzima atishimiye ariko nyine tu akarenzaho ubuzima bukendereye abantu bakabonamo ibyishimo bakibaza uwo ari we ariko hajya mpisha uwo ndewe n'imbere uwanjye wo mw'imbere nta muntu mwose bazi bizaje bikora agahora rifite vibe mu bandi ariko ntabwo narenganye pe ntabwo narenganye ibyo iyo karakteri yawe ishobora nabwino nawe nadusubiza nanjye ndababwiye icyo nacyo kina ndi nk'inshuti nziza mpari buri munsi cyangwa nkakina njyewe nkatira umuntu kabisa kandi ukatira umuntu nyine ngira igitsure kinini ku muntu kandi umuntu agatekereza ko ndi umuntu udashobora kuvuga kuva ku script turimo turayiza nyine buri papa abe manager wacu Rodrigue hanyuma na director Shema mwicare muturememo abo mushaka ko tubabona yewe se umbaza ngo nakiniye umugabo w'umwambuzi urusagara yakina ari umugabo w'igisambo oya iyo ni yanjye nigeze wakina n'umugabo w'umwambuzi rusagara yakina ari umugabo pasiteri ari umunyenjuga ari pasiteri nyine atera injuga aba mbese aba pasiteri batera injuga urusha injuga aba pasiteri injuga rega ntabwo ari ikintu kibi nta nubwo ari ukuvuga ibinyoma injuga ni uko nyine ufata abantu imitima kabisa ukayiha ufata ibitekerezo ukabihindura nk'uko utekereza ibyo yabikora injuga rusagara mwiriwe ntabwo ari bake ubwo urumva rero yuko biri kuza ariko rero uko turimo twegereza 100,000 umva twazakora na celebration celebration ya yindi hatari yo mu kiganiro ya yindi ifite na after party byose uwo munsi tukareba nk'umuhanzi ukomeye cyane w'umujyo ariko I didn't send a message. Umutwini wacu nawe tuvukira itariki imwe ejo bundi from nowhere mu gitondo yarabyeramwe aranyandikira arambwira ati mani mu nkorera umunsi n'umushaka kubyumva big fine nta cyabaye kuri Instagram turabafite abagiye twinizijo reka nanjye mbabwira ejo bundi hari umuntu twahuye yari yaherekeje umuntu kwa muganga ngo aba i Kinshasa kwa Kisekedi noneho abwira ukuntu adashobora kuryama ati niyo abonye notification ahita afungura akareba none umuntu yaraherekeje aravuga ati se uyu nguni wa wundi nyine aramvuga ati nibo batuma utaryama kwera ati ni abana babi kandi urumva rero yuko na Kinshasa turabafite hari umuntu wampaye komantari na Bujumbura turabafite Bujumbura nibo bantu Nairobi hejuru cyane na Uganda cyane nagiye kubyinira abajo baransuza ahubwo hari umuntu twahuriye mu bukwe nagiye kubyina
abonye arambona ambonye yari umugabo yibuka ko yazanye n'umugore we kandi bigeze gupfa abantu barabapfa kabisa ndamubwira ati nyine barashwana noneho aza kumubwira akantu yahinduye mu rugo aragahindura nyine kandi umugabo yakundaga none ayibuka ko nyine babipfuye rimwe batuje aramubwira ati ariko uziko akantu umaze iminsi uma ku materi nziza ko nagakuye ku bajo umugabo atadukunda yarambonye aza mu ijana na rimwe ahita avuga ati ndagusabye ihishe nge kuzana umugore wanjye mukoreye seritirise narabangaga ariko kuri akantu umwigishije umugore wanjye bo ikindi kibazo rero hari gahunda nziza mwari mufite yo kuri avandrede kandi abantu yari maze kubajya mu mitima yabo why don't you keep nziza kandi na nyine bashema niyo yazaga nijura naniwe kabisa ku buryo nyine ubona ko uraba umugoye nyine imikorere yacu igenda ijya hasi twariseguye ariko rwose ntago ari uko twabyanze cyangwa tutakimikora natwe biradushimye barebye na performance yacu muri uku kwezi n'ibiganiro birimo nibike cyane kubera yuko hari gahunda ya campaign so twakoraga gakeya n'ama YouTube channel yose muri rusange ntago yakoraga rwose performance yayo nagarinze ariko ntago ariko twateshutse kubera ko tutakibushaka cyangwa tubukore nuko twari dufite iyo mbogamizi ubwo birahongera bibi njyewe nibitanakunda tukabona nta bundi buryo tuzajya dusengesha telefone iminota ya 15 tuyishyireho hanyuma abantu nyine umunsi twemereye imana nawe Imana n'abantu bayo babagiye aguze ko Imana ifite abafana 188 nyine wabavuze 188 kubandi demanga se n'ikibazo ahubwo kuba ukumbuye inyama waziriye nijoro n'ibibazo ariko ndiruma shawe bondo rero nanone ngarutse kuri wa mubare twavuze ko 90% ari ab'igitsina gore hari uko dushobora gusanga dushobora kuzanamo n'umunsi wo kwigisha ibijyanye wenda n'ubuzima bw'abantu dushobora kusanga dufite umujo twins umuganga ari umujinekologe ari umupediatre dufite katubigushyize mu biganza nyine manager muganga noneho reka tuzabisabe umuntu wese turebe uwo twabona cyangwa ashobora kutugira inama ku umuntu agitwita inda ko agomba kwitwara hari ikintu cyinshi maze iminsi numva abantu bareklama bantu nyuma ya kamera batari na muri komantere mbonye umujenekologe nta kibazo jenekologe none se sibahari se ako ntabwo tumushake rero ngo nanjye nkora rezete umubiri we waramunaniye ndakora hakababara kandi njyewe yavuga ko mbyibushye simbaba wewe wikanda se bene wawe rimwe kabiri ni level 1 na level 2 na level 2 kabiri narudihe nagarukira aho ngaho bigushyize mu maboko nyine niba hari umujenekologe uzabona umujo tunze uri tayari kutuba ikiganiro tukamubaza oya n'uwo yaba twumva azabwira cyangwa umupediatre umuntu yarwaje umwana ni iki kintu umwana bagomba umumama bagomba kwitaho ku mwana cyangwa n'aya makosa abagore bakora ku bana babo uburyo abantu bashobora gutegurira umuryango wabo ibiryo bibe ibiryo byangombwa barya mu gitondo urumva ko ngako ni ukugatekerezaho hanyuma hari niyo kandi twari twaratekereje twatangiye no gukoraho hari n'umuntu wabinyandikira ngo dukumbuye akagoroba k'ababyeyi twajyaga tugakora duhagahamagara madamu papa abe
Madame papa bose ko bari bako. Okay, madame Sylvestre. Kama magara akatugira inama nk'umuntu maze imyaka 9 mu rugo. Aho. Eh banje nabandi bantu bose. Nyine bakatukungo tukigishanya. Hari nabakobwa benshi badushimiye. Batubwira ko nyine nta bandi bantu bagera babagera inama bababwira ibindi bintu biri behind. Undi muntu wese atari bya bindi bya bride shaho ngo umugabo yavuze gutya oya bya bintu nyine bidahinduka ku muzima bw'umugore cyangwa umutegarugo. Okay. Yes. Urumva ibyo bizaba byiza cyane. Kandi urabona iyo umuntu ugishije uhabona nk'uwo urugero yaduhaye rwa Gwino uwo muntu waje kumushimira urumva ni imbuto cyo tuyinizi ziba zigenda zigaragaza hari n'abandi duhura bakaduha komantari nziza pe yego mushobora guhura ntabwo komantari mbi ariko byibuze uwo ugiguhaye nziza uravuga ati iki kintu abantu cyarabafashije Imana izajya imfasha nanjye icyo nungutse nungura abandi. None se ko abafana baba njya ubona mu bitekerezo byo kumva ngo nk'icyazama amahirwe yo guhura na kanaka ndabizi ko mudashobora guhura n'abantu bose mu gihe runaka ntabwo mwazajya mushyiraho akanya ko kuvuga meeting the fan. Oh, twari twarabitekereje ariko mu buryo butandukanye nuko ngwego tukajya nuko nyagasana dutiza nyine ubushobozi n'ubuzima tukajya tu hari ikiganiro wenda tuvuga nko ku munsi wo kwa gatatu cyangwa kwa gatanu n'urugero nka kuri dusenga tukaba dufite umutumirwa wadufasha mu isengesho ariko tukajya dukora ikiganiro kiri live abantu bakireba abajotenisi bari turi kumwe muri audience bicaye hariya turi gukora ikiganiro batureba bakareba uburyo tugikoramo tugasuhuzanya tukajya gute ko ari benshi se mwabonaho mu bicaza oya ntabwo twajya dushyiraho bo benshi niyo washyiraho icumi ejo bugatumira abantu icumi bakabubaza ibibazo ejo tukongera tugakora ikindi bari kuri donc gake gake. Okay. Ni byiza kandi iyo nimubikora bizabona ko bizatanga umusaruro natwe turabyifuza guhura n'abantu bacu. Ikindi kibazo numva nabariza abajo ni iki cyangwa umva uramutse uhuye nkuko mwigeze mubivuga umuntu wabahaye inspiration yo gukora Joe Twins ni iki mwumva mwazamukorera umunsi wenda mwahuye cyangwa se kuko niwe ntandaro y'ibi byishimo byose tubona ambona nshyizeho mbo gusa kwanza ni ukumushimira kubera ko nyine ikintu yatekereje yatubonyemo potential twebwe tutibonyemo urumva niwe muntu wabitubwiye bwa mbere urumva ko ari umuntu wo ku ruhande cyane usanzwe nta kintu cya bitari twabimajije ariko rwose yatubonyemo potential tutigeze twibonamo na rimwe hanyuma tumushimira ko umwuka wera yamwumviye kabisa kuko nyine ni imbuto n'ubungubu n'umugisha turi kubamo yaremye icyo gihe yabonye icyo gihe atanabyitayeho bitamufasha n'imbaraga nyinshi ngira ngo nawe ntiyari azi ibyo akora ariko kwemerera mwuka wera agakorera muri we ku buryo yari no kubibona agaceceka katwihorera akavuga ati ariko rero nanjye naba ngiye amagambo menshi kabisa sindi kuvuga iki ubwo muzamushimira nyine yewe kubera ko nta management afite wenda twamwishyura nk'akaririmbo kamwe dufite ubwo bushobozi akajya avuga ati aka karirimbo ni abaco tunyize aryo ninde arindi sana. Hanyuma se ikindi kibazo aho mutuye muri karitsiye zanyu ubona bimeze bite urababona cyangwa abajo nibo gusa yaduhuye baradusubiza cyane ngo waranguze muri karitsiye ariko tuba tugukurikiranye gake
hari hano nko wajya hari haraho wagiye nko kugura wenda nk'ikintu bakakugabanyiriza cyangwa se bakaguhereza ni ugiye kugura nk'isambusa kunyange ne amazaje cyangwa amata kwa kundi nyine mujye kugura amata mukayabura bajya kugura nk'isambusa bakaguha iya kabiri yawe kuri Baga Planet hariya inoza cyangwa hafi ya convention iyo Rodrigue agiye kugura baga kuko nkunda baga bamuhereza kandi kananzanira kubera ko ari abadutwigisho kwa muganga muri kwa Kanimba narubwo nshobora kwicara n'iminota itatu serivisi yanjye ni umurabyo cyane nyine ewana hanyuma se mwakira gute ntabyera ngo njya no muri Rwanda Revenue Louise twari turi kumwe njya no muri Rwanda Revenue hariya hakurya muri Majerwa ntabyera ngo de rero mwakira gute ntabyera ngo de mwakira gute iyo ubonye komantere wenda itameze neza hari umuntu uri gumeze nka sempa ikintu cya mbere arijya bavuga ibintu yarebesheje amaso ariko atazi ibyo ari byo agakoresha amarangamutima ntakoresha ubwenge ikindi niko ababyumva hari n'igihe umuntu bitewe na situation arimo nagiye kuvuga ibintu nkabanye nabonye ko mwahinduye amavase bitewe na situation irimo ni ukuri si mbere bitewe na situation arimo akabonera ibintu byose muri angle yahari kubera ko atameze neza kubera ko urugo rwe rwanze kubera ko ubuzima bwanze kubera ko nyine ibintu byose kubera ko nyine yamenyereye ko abantu babaho bapretendinga akumva abantu bose babaho bapretendinga kuko yamenyereye ko abantu batavuga ibintu byose baba babihisha ibibi akamenya donc angle zose ingero zose afite zikazigenda gutyo so hari igihe akenshi aba yakoresheje umutima atakoresheje umutwe hari igihe akenshi abatameze neza abantu bose bakagendera muri uwo mujyo cyangwa se muri kamere yigira ka negativiti kandi buri wese yaba yemerewe kuvuga icyo ashaka hano ibitekerezo dutanga ntabwo bivuga ko ari byo ijana ntabwo tubwira abantu 188 ngo muhite mwumva uko tubyumva nabo bari gutanga igitekerezo kandi mu bitekerezo batanga ashobora kugitanga mu buryo bwiza cyangwa mu buryo bubi twumva ko ari igitekerezo utanga kandi rwose ntabwo tubirakariramo njye nta komantere n'imwe yari yambabaza nta n'imwe ntayo kandi ndazibona ntayo kabisa hanyuma tuherutse gukora campaign ya His Excellence kandi urabona umunsi w'igipfunsi twarabikoze twese tubone no gushimira abanyarwanda bose ndagira ngo nk'ubu ngubu turamutse duhuye na His Excellence wowe mwamusaba iki ngwino muri mpinga wowe wamusaba iki uriya mupapa rero kubona ikintu cyo kumusaba ntacyo yatwimye biragoye ntacyo yimye abanyarwanda mu by'ukuri ariko hari igihe uvuga gutya ngo ubwo nabonye appointment yanjye nawe aricyo tugiye kuganira naba nateguye neza icyo kumubwira ariko byose usaba ibintu byawe ariko biri mu nyungu y'abantu benshi cyane cyane ko naba ndi mu mwanya w'abajotins ikintu nasaba icyo ari cyo cyose cyaba kiri related ko kizagirira abajotins aho ngaho ntabwo uransubiza ashaka urase kuntege ube specific mbwira utege namusaba iki venga banza asubize na rimwe nanjye cyari cyaza aka kanya buryo natamubwira ngo kuko uriya muntu kumusaba nyine ubwenge budakoze cyane hari igihe wasanga usabye nabi hari igihe wiyima ukwimahaje cyangwa se ugasaba watumbagiye cyane akavuga ati ko sepeti mbonyemo ubuzima bwawe bw'ubu
niho kuyamara mu kuburi wanakurekura wapfa kabisa nyine byasaba kubitekerezaho kabisa cyambe cyane ko nge namushimira yaratwimanye yaduhaye ibintu byiza yaduhaye Rwanda rwiza rwisanzuye era n'ubwo kabisa unabirebye kuri YouTube nari ndi kureba kuri channel yewe singeze nari ndi kureba dine bagize ni ku mugoroba n'abantu ashemera abantu yino ukabona témoignage yatanze ukabona nyine n'umuntu w'intwari ku buryo no kumwandika mu batagatifu jyewe buriya nabisaba na papa ati watwandikiye umubyeyi wacu mu batagatifu ko ari umutagatifu nyine ariko kugira icyo namusaba nabitekerezaho kabiri ku buryo nasaba ikintu cyahindura ubuzima bwa benshi kitari njye gusa cya famiye yanjye jyewe ndashaka buriya urabona hari igihe uhuye na perezida aba ari amahirwe adasanzwe kandi iyo musabye akenshi namusaba appointment kwanze bibaye nyine pa musaba appointment nkaze icyo kintu ushaka kumubwira na gitekereje kaza wagitekereje ariko no gukorana ina musabe kinda ko je rero reka nkubwire ikintu namusaba ariko ndi mu mwanya wanyu nyine nishyize mu mwanya wanyu namubwira ati rero rabana dore twatangiye turi underground ariko dufite icyerekezo kinyi dufite intumbero yo kuzagira TV voilà kandi iyo TV ikazaba ifite wenda orientation runaka iyo yumvise ibitekerezo nk'ibyo akabona ukuntu watangiye atangira gake gake ndakeka ko ntago yabikwimba niyo ako tabigufasha kukanya ashobora kugubwira ati tubigenze gutya iyo televiziyo zayigire hanyuma ugiza utuhereza makuru tubyinire udukore byose urumva atari byiza naho perezida wahuye nawe ntabwo ugomba kuvira ma nabwo yakubwira ngo nsaba umubyeyi cyangwa umusaba cyose yakigura oya icyo gatekereje ra ako kandi ahindura ubuzima bwa benshi ariko nicyo nyine twavuze nuko tutabaye specific ngo tuvuge ngo ni iki ngiki ariko nyine ntabwo nyine twabitekereje nk'uko ubivuze ariko nyine twabitekerezaho cyane ku buryo tuvuga ikintu kiri buhindure ubuzima bwa benshi ntabwo ubwacu ariko tutisize kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda bo tukiri mu rugo rwego rero tukiri aho ngaho ubona yuko ndacyari kuri ya gahunda y'ibihumbi ijana abantu bagiye babahereza ibitekerezo byinshi abantu b'aba diaspora turabafite benshi kandi tunaboneye umwanya wo kubashimira cyane aba diaspora bo mubafata gute ni intara ya kangahe wa mugani y'u Rwanda murabateganyiriza iki cyangwa by'umwihariko ko nabo ntabwo twavaho tutabavuze ubu ndaba diaspora iyo bari hari ikintu kinini baba bashaka ni ukubabona donc atari ukubabona visage bakeneye ko twebwe tuba active kugira ngo nyine tutabicisha irungu ko bagira igihe kitangaje nyine baraboa cyane nta baturanye ngo barasurana na nyine ari wambwiye bonsom sosiyale yabo wambwiye ngo iyo ari koza ibyombo iyo ari gukora amasuku mu rugo kwa kundi yihuta apureyinga jo twinsi gutyo ajya muri mudu yo kumva ikiganiro agashiduka imirimo yose yayirangije ikintu bakiri hariya ni uko tugomba kuba active ku mugabane wabo ntitubabaraze ku mugabane wabo nyine ntitubabanebwe ngo tu nyine badushake batubure barinde aho bashaka ibindi biganiro kandi duhari twakabaye dukora icyo nicyo cya mbere donc tubagomba tuba ikintu twabamenyereje tugombe tubakibaye ariko n'ikindi kintu bakunda ntabwo nabonye mu bintu byose muri commentaire baduha inyuma nyine ya kamera baratubwira ngo hano haba stress
nyinshi haba imvune nyinshi ku buryo umuntu ataha ajya kuri YouTube ashaka ikintu kimuruhura adashaka ibintu bimusaze adashaka bombore bombore mwebwe rero mutuma la stress natwe twumva twagikoraho cyane bityo mana ajye dushobaza tukagira nyine tutabigira serie cyane ine tugera tugana seka tukongera tukigamo tukongera kuko nana mwarimu iyo cyane cyane bari mu bimibare na blog bakiraga sibyo jere yego jere dina ari akantu ka love is our ni kaje gute na abafanzi ni mwebwe yitwa urunana urunana wabundi yavuga ngo mwebare mwebare ni we wari wakaza okay ubwo no kuzamutumira nawe tukagira uko tuganirira sibyo yewe akaza ni kayese mukara kano ni keza keza byatari tavanye hinyoni najye naraga ku najye naraga nako kare kamaze igihe kingana gute nka kanambeka eh kanamezi nka 6 okay karani keza ubona yuko ibintu byacu byose niwo yuhuye n'umuntu abivuga ati ibintu byanyu ni iby'urukundo ni ibintu byo gusabana gasobanuye n'aba muntu aririmbye na kitoko yaririmbye indirimbo ya president kabisa yaririmbye ibintu umunyarwanda wese mu mutima waririmba yaririmba bamuhaye kuvuga cyangwa akabivuga yabivuga kabisa abanyarwanda nyine tuzi icyo president tumariye bo hari kiganiro cyanyu nabonye mpinga afite impano yo kwigana nk'umuhanzi karirimba n'ukuri igihe yari wambaye kute ya arumva cyane nera nshonesheje yewe rero ntabwo umuntu afite impano aba yizi burya abandi nibo bayimubona urumva yego yari kure abandi byuma byarabimwibye ariko se narimbuze cyaka babinyibye ndabi nabihereka buri imana ndabifite cyane papa be yimbo yaba buri ya cyane nukuri tetera ndumva nyitekereje hari akaririmbo muri no minsi urimo karimo kagufasha se ngo umve twa wagaducishiriza akaririmbo nako narindi rikurire uri mani mana ya duhaye amahirwe mura nyarwanda turabizi poro kagame turi kumwe nawe thank you kagame warakoze thank you kagame urakome urashoboye gakiza urakomeye cyangwa urashoboye byose nti ngena ni blocking ariko ntago birenze poro kagame tubonye agashoti yago yayinde ngo ko ntayizi neza ya indi ya wa mama yaririmbye ngo tari cyabanene imana isa nibo yabitoro iza kubanye kwanda ngiye muryango ni wagira uru Rwanda se muryango se ya abanyarwanda na lyrics yo azaba tinda kanani maruko yakumeta kawa gusa makambo tari cyabanene Okay. Okay. Oya ni byiza. Ya ko kampeni nashira mu kaba. Po. Ari kumufasha. Hari akandi kabazo rana nari mfite. Ariko nari neza managa rimwe gena ngomba kukabaza Rodrigue hari nk'ayo mu gihe tuniziye yeme. Mu gihe tunizi mutekereza ko yaba nkanda. Inkare reka tujye mu muco w'ikinyarwanda inka urahereza umuntu kandi igomba kumufasha ikamukamera afite nk'umwana akanywa amata yayo ikamuhereza ifumbire mutekereza ko yaba ari umunyakigali yaba ari umuntara yaba ari ahariho hose upfa kuba nyine inkari y'urukundo yewe mamani nganyumvira iyo ni indirimbo avuze iyi ukuri kose igiririmbo inkari y'urukundo yewe biga nzima wii abantu barumiwe bavuga ati be mwaretse tukazaherezaho mu ntara
kubera iki mu ntara? Umvuye mu ntara nanjye. Korosa. Ugomba korora. Nago wabonye ndi kukwahira ubwatsi? Narayibonye. Ubwa mbere mpinga yarafite naje. Oya nayigeze kuyifata ndikata mama arambwira tuzongera n'undi munsi nzakunara. Tuzayereza mu ntara. Tuzabitekereza ariko ndumva ndamutekereza. Ndamutekereza ariko. Nanjye hari uwo ntekereza ubwo tuzahoza. Kubera ibikorwa by'indashyikirwa aba yarakoze. Kuba jo. Tuzarebe wa wundi ubona ko ari kugaragara cyane mu bikorwa. Oya ntawamenya ibyo. Bizamubera surprise ku buryo tuzaza. Tuzimuza tubabarire ntubabarire. Oya. Wenda mushireho na kondisiyo abantu babimenye. Oya. Hanyuma ubundi abantu batangire gukomata ati iyo nkamo yimereza. Oya. Okay. Bizaba biri fe ya cyokora. Bizaba biri fe. Umuntu wese azabireba akavuga ngo uyu muntu arabidizavinga. Bizaba biri fe. Kugira ngo tutazavuga ngo kubera iki atari ngewe. Kubera iki. Yes. Mureba hafi gusa. Azaba bigize. Ku buryo umuntu uzabibona akabona ko wayihawe. Ayi tuzaze. Okay, ibyo ni byiza nanjye aho ngaho rwose turajyana. Hari kindi se niba mba nababaza ku giti cyane. Soza ntarebe turagushimira. Oya, reka mbabaza kandi kanyuma. Ese nk'uyu nguyu afite ibiri ijana na kimwe. Ah, po! Wene si ukuryama ku ruhu ruhanda gusa. Kirisi taragunda nta kibazo. Jeze, reka nkwibarize. Maze iminsi nk'ubona utwaye imodoka. Ntabwo reba kwandikira. Ure banyandikira njyewe. Ni ubuhanga, ni ubwoba, ni iki? Oya. Ni ubuhanga buvanze n'ubwoba. Oya, ntabwo njya ni sinjya nyine mvira amategeko y'umuhanda. Warayize neza. Oya, nababi vyora. Nago mbaveba kuko hari igihe wenda bakora gahunda zabo bari kuri hari bakererewe ku buryo bihuta bakabandikira cyangwa bagakora amakosa mu muhanda. Ariko sofa ntakosa nari nakora. Ntakosa wari wakora? Buri gihe utwara wambaye sentire? Yego. Sivure? Yego. Kandi na sengera. Wabyibu kujye mbonye umupolisi. Oya, sentire ndayambara. Sentire urayambara. Ntabwo wari wakwandikira na rimwe mega ngo. Kenshi cyane. Wakoze iki? Na perime mfite. Mfite perime y'igikogo. Nagabeshi. Ntabwo mujya mutanga rifuti ariho? Yego nyina wa jambo. Yewe iyo harimo abana ntabwo nyitanga. Iyo harimo abana. Mwese uramutse uhuye n'umudamu ku nzira afite ibise. Afite ibise? Umukecuru. Afite ibise. Oya ni mukeneye. Akakubwira ngo yakugeze. Urumva uratwaye? Afite ibise. Wenda ari hafi no kubyara. Uzi mfite abana ikintu nkora. Uretse ngwino. Ari hafi kubyara afite ibise kandi akeneye ubufasha. Nta ambulance wenda iri hafi kandi uratwaye umugeze. Wamutwara cyangwa wagenda ukajya kuzana kuri centre de sante ambulance cyangwa wamutwara ukamugeza kuri centre de sante. Icumi ni mwo. 91 91 ni kabo. Doko wowe wamuhamagarira? Kubera iki utamutwara? Mfitemo abana oya. Abantu bararakaye umwana. Hari abantu bahemukira umuntu kandi wari umugiriye neza. Ntabwo. N'umuntu utwite se uri kubise yaguhemukira. Urase bise babipimishije sho? Biragaragara ku maso. Umuntu ararembye. Ntabwo bakina filime ntabyo ubona. Umuntu agatwita atazi n'aho batwitira. Kandi igise kikamurya akarira amarira akaza. Abantu bakina filime cyane ku papa. Abantu barahindutse reka. Ntabwo ari. Doko wowe wamuhamagariza. Nakubwiye ngo izo ntabwo ari. Ahangara ngaho. Mbabuze abo bantu. 911. Emergency. Uramutse umushyize ukamujyana kwa muganga ahubwo. Nabwirwa n'iki ko ari amahoro kuri. Mfite abana ntabwo ariko ndi njyenyine savu. Wamutwara? Ariko mfite abana ntibishoboka. Hari ingero nyinshi wumva ukumva ubuzima bw'umwana nyine ugomba kuburinda. Umwana aba ari inyuma ntimwicaranye wenda ngo umukontorore. Muri butware ureba inyuma.
icyo yakora umwana wawe wazibabariyaho negana abantu bajye babyumva neza ari igihe abantu baba bafite ingero zitari nziza zikaba zinura cyane gukora neza hari umwana tukiri batoya watwaje umukecuru wamutwaje agafuka aho yagashyize haje inyonjo kandi ari neza yaragiye kandi ari neza yaramutwaye umukecuru uzana tugutware irababaje abantu bararakaye bo none se uramutse mutwaye umupolisi akagufata ikihutirwa uramusobanura uri mu makosa muri kamere yanjye ndasobanura ariko sinjya nsaba imbabazi umupolisi sinjya musaba imbabazi kubera nanga kwinginga umuntu akanyumvira ubusa ndabyanga ndakubwira icyo ni umupolisi gusa se cyangwa na Rodrigue ngana narambarara oya ariko icyo nzi neza nuko abapolisi ni abantu kandi barumva ntabwo baba babona ibintu uri kuvuga bifite hari umuntu ukuza nayo ikinyoma ukatubibona ku maso rwose nta na proof afite nani uretse kuvuga iyo ari kosa ndaryemera aho ngafande nakosheje ariko mubereho kutwigisha ntabwo mubereho kuduhana nyigisha next time ni nkoso nzaba ari agasuzuguro ubwo we agahitamo icyo gukora ariko ntabwo afande mbabare kurya nsohoka mu mbaro toka nkagenda tukaganira tugacirira ndakubwira ni mubereho kutwigisha no kudukebura niba uhitamo kunyandikira ari bwo buryo uri bunyigishe itsuke niba uri mumbabarire ntabwo ndagushimiye iyo atakubabariye birakubabaza kuko uba wamusabye imbabazi njyewe nabasabye imbabazi nkakwinginga ukanga ndababara ku buryo nicuza impamvu nakusabye imbabazi njyewe rero kugira ngo ngere aho kwicuza sinzisaba wowe urituriza aba yandamubwira ndabizi ko ndi mu makosa uretse ko ntaragera kiyareba nayigezeho nasabye imbabazi rimwe ndanareba umuntu aranga kabisa ndanarira kabisa ndavuga sinzongera bibaho dusoza rero cyangwa niba ari cyo muri bumbaze namwe simbizi ariko dusoza ndagira ngo mbabwire yuko hari akantu mbateguriye muri ino minsi iri imbere ariko ni ibanga ikibazo twari dufite ako kantu ni akahe nicyo kibazo dufite nzagakora ku buryo ntushobora kuzagesinga ngo ni papabe wabikoze papabe nibirenga wowe n'urugo rwawe nibirenga wowe n'urugo rwawe hakazamo umuntu wa gatatu dore nshyizeho intego nzaba mbizi ngiye kubikubita ndakurahiye nanjye nabikwijeje kuko ikintu ngiye gukora ndabizi yuko ufite ubwenge buto bucukumbura no munsi y'ibuye ariko ntabwo noneho nyine nakubwiye ngo bibe amahire bizarenga urugo rwawe kuko nibirenga urugo rwawe singuye mpenga nzima nta kintu na kimwe kirenze umuntu umwe bizagera ku munota wa nyuma wowe ngwino utari wamenya ko ari papa uri inyuma yawe niba naragitahuye ngewe nzabikubwira ikibazo ni uko yombibwiye abantu ari serivisi bababara noneho reka ngiye no kuguhereza na tayimingi mu minsi 15 nta kibazo from today nta kibazo ugenda ubara ntabwo ngiye gucuka ntabwo si impano ntayihari impano zisigaye yarayifite njyewe ntimenye nzaza kubwa papa bibintu bihari imbere ntabwo uzabimenya nta muntu uzabimenya usezeranyije nibirengaho n'urugo rwawe bikajya ku wundi muntu wa gatatu ngaho mutangire umubare minsi 15 makumyabiri n'ebyiri sawa turagushimire nyagasana guheza nanjye ndabashimiye mwari tw'umugisha mwinshi cyane namwe aba jotwins aho muri hose turabakunda kandi dutesha namwe muratwizihiza muradukunda tukanyurwa kandi natwe tuzakomeza kubakunda no gukora ibyo mwiza cyane bitarabaho cyane bayi ibihe byiza umunsi mwiza cyao.